Yes, nanone reka tubahe ikaze kuri Key Property Rwanda. Nemere nk'ibisanzwe aho dukomeje muri za gahunda zacu cyangwa se ya gahunda yo kugenda tubereka imitungo igurishwa muri Kigali ndetse n'inkengero za Kigali. Uyu munsi rero twakoze tuwa turi Kanombe mu Busanza, ni hafi cyane yo kuri radari cyangwa se kuri Air Force. Umanutse kuri Air Force ugana aho bita kuri Horizon neza, turi ahantu muri santere hafi y'ahantu bita kuri Coko. Ku bantu mutahazi washaka amakuru y'aho hantu mbabwiye. So dufite inzu rero tuje gushyira ku isoko, inzu igizwe n'ibyumba bine na douche toilette eshatu ndetse salon na salle à manger. Ni inzu ifite parking, imodoka ebyiri ziparitse neza ndetse na jardin. Ni inzu itarangiye. Imeze gute rero? Ni inzu yacu irabura ibintu bike nk'uko mubibona. Kuri miliyoni 60 ni igiciro, harimo ibiganiro, waza tukaguha ino nzu. Yego, ni inzu nziza rero ifite ibyumba bine, douche na toilette eshatu ndetse na salon na salle à manger, annexe hanze, iri mu buso 660. Kuri miliyoni za 60 ni igiciro kirimo ibiganiro. So iyi ni inzu rero uza ukarangiza, urashyiraho amafaranga makeya kuko ifite ibintu byose. Irabura gushyiramo amakaro ndetse no gukinga n'amatara no gushyiramo toilette, ibyo bintu bibura. Urumva ibyo bintu rero ntabwo byarenza miliyoni 10, ariko ku giciro cya 60 harimo ibiganiro, ino nzu iraba iyawe. Ifite plafond muri salon ni gypsum, ndetse ahandi ni amarangettes, ndetse ibintu byose bimeze neza, isize ndetse na enduit, ni ukuza utera irangi. So reba neighborhood, reka turebe uko hameze. Ubona ko turi ahantu heza, neighborhood nziza, ubona ko ahantu hose haratuwe. Kuva hano urazamuka ukahita ugera kuri Air Force, ni iminota mike cyane, ntabwo ari ahantu kure, ni muri quartier nziza ituwe. So wava mu bukode rero uyu munsi wa none wigura ino nzu, ushobora no kuza ukayibamo ukagenda uyikora buke buke. Umva, irabura ibintu bike. Reka dutembere rero mo imbere turebe. Kuri miliyoni za 60 harimo ibiganiro, ino nzu iri yawe. Reka turebe mo imbere. I begin to. Karibu rero, reka turebe hanze muri imbere. Hanze turebana ko reba gate dufite, ni gate nziza usiradinga igakinguka neza cyane. So tukagira iyi parking uza nziza, ubona ko bari gukora, ifite amapave meza bari gushyiramo. Hano uraza ugaparika imodoka zawe ebyiri. Baracyakora hirya hano, harimo bashyiramo amafose. Hano bimeze neza. Iki gice kizaba kirimo jardin, ni igice cyagenewe jardin, ahantu heza cyane. Urabona ko iki gice nicyo kizajyamo jardin, bimeze neza. Urabona ko ni inzu nziza rero, gutera amarangi y'inyuma ugashyiraho almost bigahita bisa neza. Tujye mu nzu muri salon turebe. Aha ubona ko iyi izaba ari nka balcon yawe, ushobora kwicara hano ufata akaviyo ko hanze. Karibu muri salon turebe. Wow, urabona ko kuri miliyoni 60 ni igiciro cyiza, ukabasha kugura ino nzu ifite plafond gypsum. Ubona ko isize enduit. Ahangaha ni aho gushyira, urabona ko iyi ni TV stand baduhaye hano, birasa neza. Reka turebe n'ahandi, tukaza tuza muri salle à manger. Wow, iyi ni salle à manger yacu. Ubona ko ni inzu isa neza, imeze neza. Ubona ko hose harasize. Hano harabura amaplafond, sorry, haraburamo icyo bita gushyiramo amakaro, ndetse hejuru naho ifite gypsum, bigasa neza, ubundi ugakinga ugashyiramo amadouche n'amatoilette. Hano uyu ni umwanya w'igikoni. Reka babereke mu gikoni turebe uko ho bimeze biti. Ubona ko uyu ni umwanya w'igikoni, aha niho hazajyamo igikoni. Ubona ko naho bisa neza cyane, urabona ko kizaba ari igikoni kimeze neza. Reka turebe icyumba cya mbere. Hano dufite icyumba kizaba ari icy'abashyitsi, ni karibu. Icyumba hano kizaba gifite douche na toilette, kandi inzu yacu yubatswe n'amakaro. Aha ni mu cyumba, ngwino mbereke iki cyumba. Ubona ko kizaba ari icyumba cyiza kinini kimeze neza cy'abashyitsi cyisanzuye, ubona ko birasa neza cyane. So tuvuye hano reka turebe ibindi byumba bibiri bisigaye. Sorry, hasigaye ibyumba bitatu, ariko ndabereka muri master room ibindi byumba bibiri nabyo bisigaye, douche na toilette. Ushobora kuza ukanasura tukakwereka inzu neza. Wumva ko nta matara arimo, ntabwo bibona. Ni karibu turebe rero ibyumba bitatu bisigaye. Hano dufite koridoro ijya hanze mu gikari, tukajya n'iyi koridoro ijya hano mu bindi byumba. So wow, ni inzu nziza, ni karibu cyane, ni inzu nziza kuri miliyoni 60 harimo ibiganiro, waza ukagura rwose. ukayirangiza itagutwaye amafaranga menshi, kuko ino nzu irangiye iri hagati, ntabwo ijya munsi ya miliyoni 75 irangiye, 75, 80. So reka hano dufite ibyumba bibiri, reka turebe hano master room. Karibu. Hano dufite icyo bita nka dressing room. Aha ni ahazajyamo garde-robe. Ubona ko ni ahantu heza cyane, aha niho hazajya garde-robe. Reka tujye mu cyumba mbereke. Reba, urabona ko iki cyumba muri kumbona, icyumba cyiza, plafond mwabibonye ni nziza. Ni ukuza usiga amarangi, ushyiramo plafond n'amatara, inzu irarangiye pe. Irabura ibintu bike, ni amafaranga makeya. Iyi ni inzu hano kuyikodesha ni inote ya 400 baguha, urumva ko nta gihendo kirimo. So rero ubona ko ni nziza. Reka turebe hariya hazajya douche na toilette hayo, ese ho bimeze bite, ndetse n'ibindi byumba bibiri. So douche na toilette izajya hano, ariko mba ntihabona, ntabwo twahafilima. Reka dukomeze tujye kureba ibindi byumba bibiri bisangiye douche na toilette hano. So hari iki cyumba, reka turebe iki cyumba. Urabona ko ni ibyumba binini, sinzi niba muri kubibona. Urabona iki cyumba ndimo, ibi byumba ni binini pe, byiza, bimeze neza. Tukagira n'ikindi cyumba kiri hano, iki cyumba kiri hano naho kuri uru ruhande. Kandi ibi byumba byombi biraza bigahurira muri iyi douche na toilette, niho bizaza bigahuriramo ari ibyumba bibiri. Iyo niyo douche ya toilette y'ibyumba bibiri, ndetse ubwo iki nicyo cyumba cya kane, biraza bigahurira. Mubona ko ni inzu nziza imeze neza. So reka rero nk'uko mwabibonye, hanze naho hafite ama annexe, ntabwo turajyayo, bumva abacyari muri chantier yo kuhakora, ntabwo twirirwa tujya hanze. Gutemberana na yacu, bamaze kubona ko inzu yacu tumaze kuyireba, ni inzu nziza. Kuri miliyoni 60 waza ukagura ino nzu Kanombe, ahantu hazwi nko muri Coko. Umanukira hano kuri Air Force, ukamanuka hepfo ukatugera aha ngaha turi kuri iyi nzu. Ni ahantu heza cyane kuri miliyoni 60, inzu biri ibintu bikeya, ifite ibyumba bine, douche na toilette eshatu, salon na salle à manger, igikoni mu nzu ndetse n'ama annexe hanze. Iri mu buso 360. Ni karibu rero tuyiguhe uyu munsi, duhamagare kuri nimero zacu ziri aho kuri screen, tugutembereze uze wigure ino nzu. Ni karibu cyane.